Uko nanyajwe bwa mbere, hari umunsi umwe mvuye muri douche, mvuye gukaraba, nambaye isume, ndagenda ndaryama, ndyama ku buriri ntuje nyine, kumwe umuntu aba ari haba hashyushye, ari ku zuba, akumva yuko atahita yambara. Mara kwisiga, mara kwitunganya, mvuye muri douche, ndangije mba ndyamye ku buriri meze neza nyine, ndaho ndi gufata n'akayaga, numva n'isume iranshyuhiye, nyivanamo. Ubwo rero kuko icyumba cyanjye idirishya ryari rifunguye kugira ngo hinjiremo umuyaga mwinshi, nakomeje kuryama ndimo ndakinisha amaguru yanjye nyine, ndi kuyakinisha, ndangije sinzi ukuntu nahindukiye gatoya, ndebye muri rya dirishya mbona umuntu arimo arandunguruka, ndikanga, ngira amatsiko, ariko ntekereza yuko kuko nari ndi kureba muri telefone ntangiye kureba ibintu bidahari. Ndabyuka, ndeba mu idirishya, mbura umuntu, ndongera ndagaruka ndaryama, ndaryama uko nari meze, ariko mpindura posture kuko nari ndyamye nubitse inda, mpita ndyama ngaramye kugira n'umugongo uruhukemo neza. Ndangije ubwo ngubwo nongera kubona umuntu uri kundunguruka, ndavuga ati: "Ntabwo bishoboka, ntabwo bibaho." Ndangije noneho njya hanze, ndazenguruka njya ku idirishya ryanjye ahantu riri, nsanga nta muntu uhari, birancanga. Noneho ngarutse ndavuga ati: "Ntabwo ibyo bintu byambaho kabiri nta kintu gihari." Mpita nkenyera isume yanjye, ndaryama nisanzuye. Noneho hashize akanya nkiri muri telefone, noneho mbona mu idirishya bibaye bisa nkaho byijimye. Ndebye mbona hahagazemo umuntu, ndebye mu kureba nsanga ni umuturanyi wanjye, ni umuturanyi nyine twari duturanye, umusore wabaga muri ghetto yo hanze. Ndangije ndavuga ati: "Se ni wowe? Ni uri gukora iki aho? Ni weho wahoze undunguruka aha ngaha?" Aba arasetse, ubona ari kundebana amaso y'irari, ubona amaso ye yacitse intege, ari kundeba ukuntu ari kundeba icyoroshye, yoroheje amaso koko cyane. Mpita mubwira ati: "Ni wowe, ni wowe wari uri kundunguruka?" Araseka, aramwenyura, nta kindi kintu yambwiye. Ahita ambwira ngo: "None se iyo ukomeza ukaryama uko wari uryamye ko byari byiza?" Ndamubwira: "Gute? Ako gasume washyizeho se buriya kari ngombwa n'ubu bushyuhe?" Numva isoni ziranyishe, kuko urumva umuntu aho ngaho aba yabonye ibyo yamweretse, ntago umuntu yaje gutyo gusa ngo ahite avuga ngo ndakubonye, uba wamweretse. Isoni zimaze kunyica mbura icyo nkora, ariko nyine ndifata nyine, sinanamubwira nabi ko ibyo ntacyo bimaze, yari yambonye. Ndangije mpita mubwira ati: "Zenguruka, zenguruka uzibimbwire neza." Nanjye ubwo nsohoka mu cyumba, duhurira muri salon, yicara hirya nicara hino, nkajya mureba kuko hari hashize n'iminsi mikeya ndongowe nyine, nta mboro naherukaga. Muri make numvaga nanjye mfite utuntu tw'udushagarira. Ikindi byongeyeho, nta muntu wari uri hafi yanjye kugira ngo abinkorere, numvaga mbikumbuye, numva bushagarira bwaranyishe nyine mu gitsina. Birangije nanjye mfata umwanzuro, ndamubwira ati: "Ngwino zenguruka tuvugane." Araza, amaze kuza aricara, nkajya mureba akandeba, akabona uburyo ndi kwirya, akabona uburyo nyine turi kuvugana, nkabona nawe aranshaka, ubwo nanjye ndamwihorera. Hanyuma arambwira ati: "Wampaye amazi?" Gusa nanjye uwo muhungu numvaga mushaka, ariko si iby'ako kanya kuko twari dusanzwe duturanye, nari muzi. Nanjye ndavuga nyine numvaga mushaka ko yari ibogari cyane, nkajya numva ndamushaka biri aho, naramwikundiye nyine, mbona ari cyiza bitewe n'ibigango nabonaga gifite, nabonaga gishobora kuba gifite n'imboro nziza cyane. Ariko nyine ageze muri iyo nzu mbura aho muhera, kandi nawe nkabona aranshaka ariko yabuze aho amera. Kumwe abantu baba batavugana ibintu byinshi, bataziranye ku bintu byinshi, ari ugucaho musuhuzanya gusa. Biramucanga nanjye birancanga, antuma amazi. Njya kuzana amazi, ariko mu kuzana amazi niga amayeri. Ndagenda, mu gihe ndi kumusukira amazi, ko nari nyazanye mu kabido n'ikirahure, negutse isume nari nayoroheje mu mabere, negutse isume iratakara, nta kintu na kimwe nari nambaye. Nawe wari ugiye gutora amazi, amazi ntabwo yayarebye, ntabwo yari akiyafashe, ko amazi ntabwo ariyo yari amuzanye muri urwo rugo, kuko nawe urugo rwe rwari rufite amazi yo kunywa. Arangije arandeba, twese turarebana, mbura ubutora isume, mbura nyine, mbura ikintu nkora. Arandeba, arahaguruka gake gake. Agihaguruka mpita mbona yashyukwe kumwe nyine umuntu aba yambaye imyenda yo mu rugo, yambaye ikabutura itamwegereye nyine, yoroheje nk'umuntu uri mu rugo nyine utasohotse ngo ajye hanze. Mpita mbona yashyukwe. Mwana we, nanjye mpita numva mbuze uko nifata, numva isoni ziranyishe kubera nyine kureba umuntu w'abandi. Ndangije araza aranyegera, ahita aho kugira ngo aze imbere yanjye ahita anzenguruka njya inyuma, kuko imisatsi nayo nari nayifunguye, ibisukwa nari nsutse nari nabifunguye kugira ngo bifatemo akayaga kubera ubushyuhe bwinshi. Ajya inyuma, abyigiza, abishyira ku rundi rutugu, atangira kunsoma mu ijosi, azamura, nsoma mu mugongo, ari nako amaboko ye yayazanye imbere, akajya ankora ku mabere, ankora ku mabere. Arangije nanjye numva ndamushatse, ntangira kubura imbaraga zo guhagarara kubera umushyukwe, numva mu maguru byanze, numva nkomeje nyine kumva meze ukuntu nyine byandenze, ntazi n'isi ndimo. Umuhungu nawe abibonye gutyo aba aramfashe, andyamishije mu ntebe. Akimara kundyamisha mu ntebe aranyitegereza, areba imiterere yanjye, areba mu matako yanjye neza, ariko ankora ku mabere. Araza andyama hejuru, aransoma, amanura ikabutura igice kimwe cy'imbere kugira ngo abone uko ayikuramo, kugira ngo abone uburyo akuramo imboro ye. Amaze kuyikuramo aranyegera, araza atangira kujya yikoza kuri rugongo gake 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 gake, akubaho gake gake. Numva noneho ni byiza, numva ni byiza, numva birandenze, kuko numvaga ariko agiye kunyicisha umushyukwe, nkumva birandenze, numva nshaka kurangiza. Gusa nawe yarakindishije icyo gihe, yarakindishije, yandishije igituba bya danger. Arangije akajya ashyira nyine agakozaho gatoya, agakozaho gato, ubundi akongera akareka, akansoma, akankora ku mabere, akansoma ku mabere. Arangije afata, arongera arayifata, akozaho, atangira kugenda asunika, asunikamo gake gake. Numva ari byiza, ariko numva bivanze n'uburibwe, kuko yari afite ikiboro kinini kinini cyane, kuko cyari gifite n'umutwe munini, ubona ko kwinjira byabanje kuba intambara. Ariko nyine kuko nari natose noroshye, byaroroheje aho ngaho, nta n'umuntu wagiye gushaka ngo agakingirizo, oya, twabikoreye aho noroshye. Arasunika rimwe, kabiri, noneho afite ukuntu yasunikaga asa nk'ujyana hejuru, nkahita numva sinzi, nkahita numva nshaka kunyara nyine, nkumva sinzi ibintu nyine ndi kumva ukuntu bimeze, sinari nzi ibyo ari byo. Arambwira ati: "Rekure." Akabibona kuko byasaga nkaho ndi kumwirekura kugira ngo ibyo bintu bitaba. Arambwira ati: "Rekure," mu kajwi gatuje, andeba neza, arambwira ati: "Rekure baby." Nanjye ndirekura. Ngiye kumva numva ibintu bishyushye, numva ndanyaye. Ni ubwa mbere byari bimbayeho mu buzima bwanjye, ariko byari biryoshye pe, byari biryoshye ku rwego nanjye ubwanjye ntashobora kwiyumvisha ko ni ubwa mbere umuntu yaranyaje.